nanira tena harimo n'abahita bazinukwa abagabo kubera umubabaro n'umunuko w'ubuzima bwamunukiye, noneho agahita anazinukwa umugabo we. Ni ukuvuga ngo izo mpamvu zonyine zihita zikwereka ubuzima umugore abaye. Ubuzima bw'umugore bumeze nka karuvariyo, bumeze nko guterera umusozi w'agatereranzamba umuntu ashobora guterera imyaka y'ubuzima bwe bwose atarawurangiza. Bakundwa rero mwongeye kwirirwa, reka twongere dutarame. Akantu ka nyuma nifuzaga ko dusorezaho tuganira ni akantu kavuga ngo ese uzi impamvu umugore ataryoherwa, zimwe mu mpamvu zishobora gutuma umugore ataryoherwa n'igikorwa cyo kubaka urugo. Izo mpamvu ziratandukanye, zirahari, byanze bikunze impamvu ni nyinshi. Zimwe rero muri izo mpamvu ngiye kukubwira, harimo ikibazo kijyanye na contraceptives. Ni ukuvuga ngo abagore benshi bari kuri challenge y'uko bagomba gufata contraceptives kugira ngo badatwara inda. Igihe atwaye inda nabwo ugasanga ni urugamba kuri we, aratangira kuruka, aratangira nanira tena, harimo n'abahita bazinukwa abagabo kubera umubabaro n'umunuko w'ubuzima bwamunukiye, noneho agahita anazinukwa umugabo we. Ni ukuvuga ngo izo mpamvu zonyine zihita zikwereka ubuzima umugore abaye. Ubuzima bw'umugore bumeze nka karuvariyo, bumeze nko guterera umusozi w'agatereranzamba umuntu ashobora guterera imyaka y'ubuzima bwe bwose atarawurangiza. Kuvuga ngo umugore abayeho kuri pressure yo kwirinda gusama. Ubwo nuvuga ngo hariho igihe mukora imibonano mpuzabitsina afite ubwoba yuko ashobora guhita asama. Aho ngaho agatangira guhangana no kudasama, agatangira kuvuga ngo contraceptives, agatangira kunywa ya miti ituma isesemiza kugira ngo adasama, akajya kuri pressure yo kudasama. Noneho hakabaho n'abagore bamwe rero bafite ingorane zo kuba bafite abagabo, ariko abo bagabo babo bakaba ari abagabo babi batabumva, ku buryo umugore agira tendanse yo kumva ko agomba kuringaniza urubyaro ari we wenyine bireba. Umugabo we adashobora kuvuga ngo ibingibi nanjye birandeba, reka tubifatanye. Ku buryo umugore asama nk'inda, umugabo agatangira atese iyo nda wayitewe nande, iyo nda ngewe ko ntagishaka abana, iyo nda urayijyana he? Arabizi neza ko ari wayimuteye, ariko kuko adashaka abana, kubera ko yabyaye uwa mbere, abyara uwa kabiri, abyara uwa gatatu, abyara uwa kane wenda, cyangwa se yanabyaye batatu ariko ubushobozi ni bukeya, ariko kugira ngo yirinde gutera inda, ahubwo akora uko ashoboye kose kugira ngo yumvishe umugore yuko umugore ari we utarukwiriye gutwita. Umugore akaba kuri iyo pressure yo kudasama ari wenyine, ntawe umufasha muri urwo rugamba. Icyo umugabo ashaka, niba ashatse imibonano mpuzabitsina araza ayikore, ntacyo bimubwiye. Ibyo kuringaniza urubyaro birareba umugore, ntibimureba we mugabo. Ako kantu ko kuba umugabo adashaka kumufasha muri urwo rugamba rwo kudatwara inda, rwo kudasama, rwo kutamutera inda, umugore akifasha, akabaga akifasha, akarwana no kudasama, akarwana no kudasama, gatuma ataba comfortable mu gukora imibonano mpuzabitsina, ku buryo wowe ushobora kumukoresha imibonano mpuzabitsina ariko we ari a contre care, ntafite ukundi ari bubigenze, ntashaka gusenya, arashaka kubaka urugo rwe, so akemera akabaho ari nk'itungo bajyanye mu ibagiro, akabana n'umugabo we ariko mu by'ukuri atanyuzwe n'icyo gikorwa kirimo kiraba. Ibyo rero birahari cyane mu ngo. Ni ukuvuga ngo abagore benshi babayeho muri ubwo buzima bwo kubaho bakora uko bashoboye kose ngo badasama, ku buryo mu by'ukuri ubuzima bwabo bubaho ari ukuhora iteka ryose arwana urugamba rwo kudasama. Hari umugore umwe narinzi, yewe niga muri universite nko mu wa mbere cyangwa mu wa kabiri, yagize atya, ndimwe ngiye gusura umurwayi kwa muganga kuri CHUB, nigaga i Butare muri kaminuza, nsanga uwo mugore ari kwa muganga, ndamubona, nsanga ari gusakuza, ari muri urgence, yari gusakuza cyane avuga ngo niwe utumye umwana wanjye apfa, niwe utumye umwana wanjye apfa. Urumva umugore yagize miscarriage cyangwa se gukuramo inda yavuyemo atabishaka, abonye ivuyemo bamujyanye kwa muganga ahitagwa muri koma, atangira kuvuga ngo niwe ni umugabo wanjye utamushakaga, niwe umwishe, niwe unyiciye umwana. Kumbe yarasamye, umugabo atangira kumushyira kuri pressure, amutuka, uri igicucu, abandi bagore bazi kuringaniza urubyaro, abandi bagore bazi uko babigenza, wowe byarakwihishe, nta bwenge ugira. None iyo nta bwenge ugira ituma wa mugore yumva ko ari coupable
ku buryo umwana inda yavuyemo atangira gukipabiliza umugabo yumva ko umugabo ari we wishe uwo mwana. Hari rero ukuntu nyine ubwo buzima bwo kudasama bubangamira umugore ku buryo na contraceptives bakoresha harimo izo bakoresha zikabarirwa nabi, ngiyi seseme, ngiyi umugongo uhoraho, ngiyo kubyibuha bikabije, agahora arwana n'umubyibuho wizana wa buri gihe wa hato na hato, bikamutera umutima mubi wo kumva adashaka umugabo. Donc bimutera ikintu muri we cyo kumva atari safe, atari comfortable, bigatuma yumva muri we ikintu kijyanye n'imibonano mpuzabitsina kitamuryoheye. Umva rero ni ikibazo. Ako kantu ni kamwe mu bintu bishobora gutuma umugore adakora neza imibonano mpuzabitsina, itamushimisha, itamuryohera, mbese mukayikorana ariko we mu by'ukuri adahari. Ikindi cya kabiri rero usanga gikunda kubitera, ni ukuvuga ngo hari ukuntu umugore ashobora kuba afite nk'umugabo, ariko umugabo we akaba azi ko gukora imibonano mpuzabitsina ni igihe umugabo ashaka imibonano mpuzabitsina. Noneho umugabo akitwaza ko igihe umugore ashaka imibonano mpuzabitsina atajya amumenyesha. Kuba umugore atajya kumenyesha si impamvu yo gutuma wowe udacekinga ngo umenye igihe ayishakira, cyangwa se wowe mukurikirane mutegure. N'igihe ugiye kwikura ubanza umutegure. Kuko umugore si imashini, si ipunda ngo uraza direct upakingeho imizigo yawe. Umugore ntabwo ari imashini ngo uratsa urakanda buto uhita ukora ibyo ushaka. Oya, umugore ni umuntu wambaye umubiri, ukenera urukundo, keya, ukenera ko ubasha kumwinjiza muri mood yo kugira ngo icyo gikorwa akinjiremo. Ibi ngibi rero abagabo benshi b'abaturage ntibarabyumva, kandi nawe niba uri umugabo ukaba udategura umugore wawe ngo nuko mumaranye imyaka myinshi, ibyo ntabwo biba bikiri ngombwa. Ndagira nkubwire ko ari ubuturage, uri umuturage tout simplement, ukwiriye kuba uri umusirimu. Ikindi rero cya kabiri, ikindi rero cya gatatu gishobora gutuma umugore ataba comfortable. Umugore mu mateka ye ni wa muntu ukunda abana, ni wa muntu uzirikana abana, ni wa muntu uhora ahangayikiye abana be yabyaye. Ni ukuvuga ngo iyo umugore ajya ku gise, iyo umugore atwite amezi 9 agirana umubano udasanzwe n'umwana we uri mu nda, na wa mwana we nyine abyaye, ku buryo igihe kigera ku rwego adashobora kurya abana be batariye. Noneho bikanazanagera ku rwego igihe atari comfortable, abana be ntibiga, abana be nta byo kurya bafite, abana be barahangayitse. Muri wa muhangayiko umubyeyi ahangayika kuba kabiri. Ni ukuvuga ngo umugore abahangayitse igihe badafite ayo kwishyura inzu, igihe hatari mituweli, igihe umwana arwaye, igihe se umwana atari kwiga kubera babuze amafaranga y'ishuri, igihe habaye izo mpamvu za affecta umwana we, bituma wa mugore ataba comfortable. Wowe mu gihe uri kumushora mu mibonano mpuzabitsina bifata nkaho ushaka kwinezeza, kubera ko wowe ntacyo bikubwiye ko ibibazo abana be bafite, we ntacyo bikubwiye. Urumva ako nako nakandi kabazo. Ni ukuvuga ngo bimushyira muri zone incomfortable, bimushyira muri zone yo kumva atanyuzwe, yo kumva atishimye, ku rwego birangira noneho bibaye ikibazo. Noneho wowe akazajya kubona nkaho uri umwanzi we, ntakubone nk'umuntu w'inshuti ye magara bagendana muri urwo rugendo, kuko wowe urashaka kwishimisha kandi afite ibibazo. Abana be baraburaye, cyangwa se nta mituweli, cyangwa se ntibafite aho kuba, inzu ntiyishyuye, ejo n'ejo bundi barayibasohoramo, cyangwa se bavuye mu mashuri ntibafite minerivare n'ibindi. None wowe urashaka ko mukora imibonano mpuzabitsina. Bivuga rero ngo abagore ako kantu nabo barakagira ko kutabasha kumva ko imibonano mpuzabitsina ari ikintu ashobora kwishimira mu gihe abana be bameze gutyo. Aho rero niho umugabo agomba kubimenya, akabanza agakemura ibibazo biri mu rugo, noneho akabasha kuba comfortable n'umugore we. Kenshi uzabirebe igihe umugabo yabashe gusabana neza n'umugore we, ni igihe ahanini ni igihe we n'umugore we badafite ibibazo byinshi. Hariya biba biryoshye, barasabana bagahuza bikemera. Dukomeje rero, noneho hari ukuntu umugore ashobora nko kuba hari ikintu kibi akuziho. Ubwo nta kantu ka kane. Hari ukuntu umugore ashobora kuba akuziho ikintu, akaba azi ko hari nk'ikintu kibi wamukoreye, ariko wowe ukaba udashaka ko mukiganiraho. Wenda wamuciye inyuma, yabonye message muri telefone yawe, cyangwa se yabwiwe n'abantu ibintu, akubajije uramwihora, niwe washaka ko mubikemurana, cyangwa se yanakwifatiye, ariko wowe ntushaka ko mubiganira ngo mubikemurane, ntushaka no kumusaba imbabazi cyangwa se koroshya ibintu. Noneho
mukaryama wowe kumva ko ikiri bukemura ikibazo ari uko icyo gikorwa muri bugikore ni mu gikorwa ukumva ko muhita mwiyunga. Abagabo benshi bumva ko kwiyunga k'umugore n'umugabo ni uko icyo gikorwa nacyo bagikora, iyo bagikoze yumva ko byakemutse ibintu birangiriye. Pourtant ntabwo ariko bimeze. Umugore n'umugabo igihe bagiranye ikibazo ntibagikemurane, umugore asigarana akantu, niko kamere y'umugore iteye, ashaka ko mubikemurana mbere y'uko mubasha kwavansa muri relationship yanyu. Ntashaka ko mukomeza kwavansa muri relationship yanyu mutari mwakemura icyo kibazo. Rero niba nawe wajya gutekereza ko ikibazo mwagirana n'umugore gishobora kwikemura just kubera yuko mwakoze imibonano mpuzabitsina, uribeshya cyane. Ugomba gutangira kumva ko igihe mugiranye ikibazo banza mwigororane, nimumara kwigororana ibindi biraza gukunda, nyuma biraza gukunda. Ariko banza wigororane n'umugore, ndetse n'umusaba imbabazi ntubusuzuguritse. Abagabo benshi batekereza ko gusaba imbabazi umugore ari ugusuzugurika, ntabwo ariko bimeze. Umugore ntabwo kuba muri kumwe ukamukosereza ntabwo bibujije ko yakubabarira. Ibyo bintu rero uko ari bine nibyo bintu bya mbere bishobora gutuma umugore adakora imibonano mpuzabitsina ayishaka. Bivuga ngo ayikora nabi, ayikora atayishimiye. Ibyo bintu bishobora gutuma umugore atishimira imibonano mpuzabitsina, ndetse ku bagore bamwe ashobora no kuyizinukwa. Ahangaha ntabwo nigeze mvuga abagore bafatwa ku ngufu, barahari. Abagore bafatwa ku ngufu rwose bo bageraho bakanayizinukwa. Ubwo navuze ba bagore badategurwa, umugabo akaza direct papa abo nabona bashyizemo. Ariko noneho umugore ufatwa ku ngufu wayizinukwa kubi ku rwego ashobora no kuba yakwanga akakuzinukwa kumva arakwanze, kugeza ku rwego atangira kubona nkaho buri gikoko utari umuntu. Kuvuga ngo umugore muri we agira ibyiyumviro by'urukundo, amarangamutima y'urukundo, amarangamutima y'amahoro. Noneho hakaba rero akantu ka gatanu ariko ko kanyuma ngiye gusorezaho. Hari abagabo bakunda kubwira amagambo akomeretsa abagore, ndetse kenshi na kenshi akayamubwira n'icyo gikorwa bagiye kugikora, cyangwa se niba ari ibiryo bagiye kurya, cyangwa se niba ari ryari. Ariko noneho ya magambo akomeretsa umugabo abwira umugore ntashobora kuyibagirwa, ko abagore bubakira ku magambo, bubakira ku bintu wababwiye. Ni ukuvuga ngo niyo ubatereta ubateretesha amagambo, ntuteretesha gusa ibikorwa, amamodoka n'ibiki ngo uze uraparitse. Areba amagambo umubwira akaba ari yamureshya. Ya magambo niyo akeneye no mu rugo kugira ngo akomeze gusurvivinga. Rero iyo ukomeje kumutuka, mubwira nabi, mupfobya, mwambura agaciro, mubwira amagambo akomeretsa, noneho ukagera no ku rwego bimubwirira no mu buriri cyangwa se no mu bantu, ahantu abantu bumva, agera aho no ya mibonano mpuzabitsina mwayikora akajya avuga ati narangiza umuhango mve hejuru. Nibyo nta bindi. Pay attention, kuko ntabwo ari umugore wenyine bifitiye ibyago, ntabwo ari umugore wenyine bizanira ibyago, nawe bikuzanira ibyago. Kubera ko ni nko kuvuga ngo ngiye gukama inka nabanje kuyikubita irakwima amata, ntabwo uri bubashe kubona amata. Ni kuvuga rero niba ugiye gukama inka urayagaza, igira umutima mwiza, uyishyireho iyayo, igira umutima mwiza, ikure kukame. Ariko noneho nuzana ibyo kuyikubita ukayitera umujinya, n'amata irayakwima nujya ukamuyabure. Ibyo biraba cyane kubera ko it's emotional, bigendana n'ubwonko, bigendana n'imitekerereze. Abagabo rero bamenye amagabo, control langaje za. Wundi umugabo niyo arakaye araceceka ntabwo avuga, ariko umugabo urakaye agatongana akavuga nabi, agapfobya umugore imbere y'abakozi, imbere y'abana, iki byose, noneho no mu nzu agatangira kuvuga ibigambo bibi no kumupfobya. Ni ukuvuga ngo uriya mugabo ntashobora na rimwe kuryohereza umugore uko byagenda kose. Reka nsoreze ahangaha, ndabashimira cyane bakundwa. Imana ikomeze kubandindira kandi mugire ijoro ryiza.